Wankubitira hehe? Ubundi ubu umbaretse akagira uwica undi, byagenda gute? Tukicana. N'ubundi nibyo ushaka. Ndetse ko umwana wanjye yatumye apfa. Ese urumva ufite imbaraga? Njyewe? Ntanazifite. Njyewe hari uburaya bwawe. Niba waraje wasinze, niba waraje wasinze ugahirima mu nzu, niba warahirimye mu nzira, ni njyewe bagukwepeye. Izi zose ni inkoni. Ubundi ndabizi niba Zose ni inkoni. N'umugabo arangije yiba amafaranga 5000 umugabo we. Umugabo arabimenya kugeza aho namwirukanye, aza gukodesha, ndugumamo. Ejo bundi agira ishyari yuko nari ntwite, ajya kuneza abajura. Abajura barankubita kugeza n'aho mbuze umwana wanjye. Kandi umugore ndamwica. Ahubwo njyewe uri Ndamukubita iwanjye. Reba nk'iyo muntu umukubise ku kirenge. Ngenda kuba nigendera, ibyo ntabwo bindeba. Kandi uyu mugore afite ikintu ashaka. Uyu mugore ntabwo namukunze. Nubwo barambona. Uyu mugore ntabwo namukunze. Uretse kurwana. Uretse. Se mwe sinongeye kuha ikaze, bakunzi ba Nowa 250. Turacyakomeje rwa rugendo rwacu. Urugendo rw'uyu munsi rero twarukomereje n'ubundi mu karere ka Nyagatare. Namamaze amasaha agera muri 5 cyangwa se 6 nyuma y'ibyagiye biba byose, maze kumenya ko n'ubundi tayari wa mukobwa cyangwa wa mumama, baba mama mwabonye babana mu nzu ari babiri, babana n'umugabo umwe, n'ubundi namaze kumenya ko wa mugore mukuru byarangiye ari we ugiye. Umugore mukuru yararebye abona ni amakimbirane, aharira umwana warigendera. Yasabye umugabo ko amwimura, umugabo arabyanga, abona ko yitaye ku mugore mutoya, biza gutuma yivumbura ngo ajya kwibera ahandi hantu, ajya kwikodeshereza. Ubwo rero ni ukuvuga ngo byabaye induru. Ubwo rero ngo yagiye kumureba, ubwo ndavuga umugore muto, ngo yagiye kureba umugore mukuru kubera ko bafitanye amakimbirane, ngo sinzi ngo yamuteje abajura, ngo ibisambo, ngo ibiki n'ibiki. Ni ibintu nagiye numva cyane babiyenganizaho, numva ni ibintu bitoroshye. Ndavuga ni nanjye reka magere ndebe uko bimeze. Abaturanyi babo nibo baba bagiye baduha amakuru. Nawe aho uri hose wemerewe kuba waduhamagara ukaduha amakuru tukahagera cyane. Ni 0789271685. Iyo nomero niyo uba waduhamagaraho cyangwa ukatwandikiraho kugira ngo tube twahagera, ubundi tubikurikirane 5 kuri 5. Bamaze kundangira ko yimukiyemo hano. Umva, umva. None murumva ko tayari bamaze gutungana, bashyiraho kamera nta kibazo, uba buri kimwe cyose ucyerekane. Narababwiye ngo iyo ibintu ngewe muye n'inkuru nk'izo ndakomeza nkabikurikirana kugira ngo mbe nagera gute, mbe nabasha kumenya uko biba byaragiye birangira. Reka tubagere. Yewe ntabwo mbizi. Urabimbwira Narakubuze, neza. umugabo arakuzana, Niba agushyira mu nzu, warankunze, kuko wagiye ngenda kuneza kuba nigendera, ibyo abajura. ntabwo bindeba. Bakankubita. Kandi uyu mugore afite ikintu ashaka. Uyu mugore ntabwo namukunze. Nubwo barambona. Uyu mugore ntabwo namukunze. Uretse kurwana. Uretse. Ese mwebwe intambara zanyu ntabwo zirangira? Ntabwo zirangira. Uyu mugore naramuhunze. Urumva, nagiye kubona mbona umugabo amunuye hejuru, amaze kumuza nambwe ngo afite inda. Mu kugira inda ndamwakira, mbona ibintu bibaye rwaserera. Oya, buretse. Umugabo aranyimura, ndiyizira. None uyu mugore arambaza iki? None se Nta kikubaza. None se uyu ni usigaye ubana n'umugabo? Uyu barabana. Turabana, ariko uyu mugore ni umugome. Bancakinzanye njya kwibera mu nzu, ngiye kubera mbona uyu mugore arimo araza. Ceceka. Ejo bundi n'ukuntu waneje abajura, ibeshye ahubwo nijya muri Umutaye mu bumukubite. ziko byagenda. Nashakashe, nashakashe. Uyu mugore ni umugome. Ejo bundi abajura baraneze, bamaze kunega barankubita. Izo nkoni muzishyire Oya, hasi. Kurwana kugeza si n'aho umuti. mbura ubuzima bw'umwana wanjye, inda yanjye ikavamo kubera uyu mugore. Kandi nkeka ko ari we wabikoze. Oya, buretse, ntabwo mavugira. None se- Uyu mugore anshakaho iki? Ahubwo mushaka iki kandi Ahubwo muteye mu nshakaho rugo? iki? Namuteka uko yatumye ubuzima bw'umwana wanjye. Nutuma bankubita mwese sohokera iwanjye, sohokera Ubwo rero barwana bamburana ubusa, nicyo kintu cyanyubeye. Muzane ibyo biti, muzane ibyo biti n'ibintu byo kurwana. Zana hano, zana, murekure mwese, murekure. Abantu baba bapfa iki? Urabimbwira. Abantu abake bamurazirana, wimuniga, murekere aho nyine, murehave. Umva mama, uko mbona uri mukuru, ubwo ukuntu wowe urwana n'abana Yewe ndi b'abakuru. mukuru, urumva? Kuba mukuru kwanjye Se, yarakunze maze agarari, kumuhunga nyine, naza. yego, yego. Urumva, Ndaca mugiye kuba- muze naka kunkurikirana nawe nigiriye. Yego, ese ubundi wa mugani wowe uramukurikirana mu rugo rwe kubera iki? Uremera ko ejo bundi yaneje abajura bakankubita, bamara kunkubita inda yanjye ikavamo, nabiri mbibiye he? Ni umujura. Uyu ni umujura. Afite Umugore amakuru. umugabo. Ko mfite amakuru ko ari wowe wabanesha. N'amafaranga ari mu nzu hejuru y'umugore. Mwese yaribye baramukubita, waribye ngo baragukubita. Nayibiye hehe? Uyu mugore yagiye kuva mu rugo aneranyije n'umugabo, arangije yiba amafaranga 5000 umugabo we. Umugabo arabimenya, kugeza namwirukanye aza gukodesha, ndugumamo. Ejo bundi agira ishyari yuko nari ntwite, ajya kuneza abajura. Abajura barankubita kugeza naho mbuze umwana wanjye. Kandi umugore ndamwica. Ahubwo njyewe uri Ndamukubita iwanjye. Reba nk'iyo muntu umukubise ku kirenge. Reba nk'iyo muntu uba umukubise ku kirenge. Kandi ndamukubita. Ndakwica ahubwo njyewe. Reka tubitware gake, Ndakwica. sibyo? Reka Ndagukubita ahubwo uretse njyewe. tworoherane, Iri wanjye. tworoherane, Iri wanjye. tworoherane. Ndahava njya he? Ayo maduri mu ndati Ayahe? yagiye kuba narabyaye, ntabwo ndi umuntu. Tworoherane. Wabakuye ahandi. Ibintu by'amahane Wabakuye ntabwo ari ahandi. ngombwa. Ariko narabazi. Ni ishyari. Wowe buretse, buretse n'indi iravamo. Buretse. Nanakwemeze noneho mwemeze Buretse. n'ibivemo. Wowe wabwiwe n'iki ko boherejwe n'uyu? Mfite amakuru Wabibwiwe ko na yabahaye amafaranga. Hari umugore w'inshuti ye yabiganirije w'umuturanyi we. Yigamba. Yigamba yuko agiye kuneza abajura. Kandi Agiye kuneza abajura bakankubita, bakanegera. None barankubise kugeza n'aho inda yanjye ivamo. Kandi uwo mugore ngo ni inshuti yawe, mwirirwa muri kuganira. Abo bantu Ntabwo ubyumva se? Ntabwo ubyumva? Abo bantu ntabwo wigeze ubona amasura yabo? Wapi, bari banyambitse ibintu mu maso. Ubwo hari mu yahe masaha? Byari nko mu masaa 1 mvuye guhaha. Ese n'abantu baba bakigenda, ariko bari no gutabara. Bagenda kandi baramfutse umunwa. Banabafata. Baramfutse umunwa. Eh, Uyu bagupfutse mugore umunwa. nzamwica. Ntabwo banagize se? Oya. Ah. Eh, Cyane nabwo baragize urangije barakudira. Wapi, nta kintu Ababeshya ngo bamuteye inda, wamenye inda ziva he ijoro ryawe utaha? None se ataha ijoro abana n'umugabo? Naho ijoro kuki wagiye akansigarana? Kubera ubujura bwawe n'uburaya Ariko bwawe. uno mugore ngo niwe wihitiyemo Kuki kugenda. twaramwirukanye. Nibyo Reka ra- turashaje. Eh, Ntabwo kamenya ko Gusesereza. gashaje. Uri gusesereza. Ntabwo kamenya. Nawe uzasaza mubyeyi we. Ndacyari muto, reka nkoreshe Uretse. ubutoya bwanjye. Ndagukubita Urankubita unkubitira. Oya, kurwana si byo. Urankubita unkubitira hehe? Ubundi umbaretse akagira uwica undi byagenda gute? Tukicana. N'ubu nibyo ushaka. Ndetse ko umwana wanjye yatumye apfa. Ese urumva ufite imbaraga? Njyewe Ntanazifite. Njyewe hari uburaya bwawe, niba waraje wasinze, niba waraje wasinze ugahirima mu nzu, niba warahimye mu nzira, ni njyewe. Izi zose ni inkoni. Ndabizi niba Izi zose ni inkoni. Izi zose ni inkoni. wari wakubitwa se? Nawe kumushinja uburaya waramuhaye cyangwa umusaza wawe yaramugize? Yego ra. Wari uhari. Yantwaye umugabo, njyewe nibanaga n'umugabo tubana neza, urumva? Wowe wari uzi ko muzabana mu mahoro. Ahageze Aza ari akasa azana ubujura. Azana ubujura, none atangira no kunyita umurozi umusanzi wanjye. Njyewe naguhaye amahoro ngo ugume mu nzu yawe, ndigende, none muransanga n'iwanjye. Ku byo yavuze by'uko nyine ngo wagiye wigamba ngo naragahemukiye ngo nagateze abajura. Uyu mugore w'inshuti. Kuki wagiye ubyigamba? Karabesha, abantu b'iki gihe ntabwo wabamenya. Ubu se kuva nava iwanjye sindongera guhura nawe, niyicarira hano iwanjye nkitekera nkirira njyewe n'abana banjye, ibye Abana ubundi ngo abana bavanye ku ruhande. Narabazanye bitewe na Ku ruhande ngo babyara imbere ngo mbere ngo nawe mbere warabicaga bigacika. Ariko njyewe narabivuyemo, narashatse umugabo nitureje. Ariko aho Nanjye washakiye ngira ngo umugabo uyu nawe ntiwigeze araza ari nk'umuntu nkanjye. Ndetse watubwira impamvu yatumye mutabyarana n'uriya mugabo? Nabonye undi Kandi uriya ari umugore, mugabo ni ntabwo gute umuntu ari umugore mukuru nta mwana ufitanye n'umuntu? Hari igihe uriya mugabo yanze kubyara. Uyu we bahise bayimudoma ako kanya. Impamvu bayimuteye, njyewe nabahaye umwanya ngo mbanze ndere abana banjye bigire hejuru mbone kumubyarira, kuko ntabwo wabyarira umugabo n'abana baba bakiri batoya. Wowe wazanye ubwenge bwinshi ugira ngo akurerere. Agume amutabika. Ese reka kunsakuriza mugore. Wirirwa kunsakuriza ahubwo ari wowe. Urumva nta soni? Nawe rero witwaza yuko ngo bagutenda ukumva uri byose. Ndi byose, ariko ni nanjye wasigaranye urugo. Ako mwatse nkamukubita. Nta mugabo mwigeze musezerana ubundi? Asa mwarasezeranye. Nawe. Niyo mpamvu mwari mubanye Nasezeranye nawe. Niba twe tubanye buraya, tubanye neza, iyi nda yindi yaje ari kaje. Ese abo bana babiri bo wababyanye nande? Umugabo yarapfuye. Yarapfuye. Ubu nanjye uragira ngo Wasanga kiriho gutari proud ye. Yarapfuye, akimara gupfa nihura n'uriya narambwa ati rero aba bana bawe reka mbagufashe ibigire hejuru dukomeze ubundi buzima. Sindabona unitonda. Nditonda se kasamutwe kanyemerera? Kakasamutwe kanyemerera? Kwitonda byo nabyo umuntu utukana gutyo. Ni ukubera yansazi kandi njya buriya naguma kungukira. Ndabihorera. Njye ndabihorera. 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 Urumva ndabihorera. Nese abantu ndabakiza, abantu bangana gutyo umuntu arabakiza ntibumve. Bagashaka gushondana, bariya bagiye kwambarana ubusa. Bagiye kwambikana ubusa puri. Sohokera mu nzu. So, ubundi ubu reka mbabaze, ubu murumva mufite imbaraga zo kurwana? Murumva mufite imbaraga zo kurwana ubu? Mufite Naho mva, naho mva, naje nje, naje nje. Biri wanjye. Murumva mufite imbaraga zo kurwana? Wa mugore, ndagukubita. Nanjye ndagukubita. Ndagukubita. Nanjye ndagukubita. Uyu mugore namvire mu rugo. Naho mvuye. Namvire mu rugo. Naho mvuye, urabanza. Namvira mu rugo. Bagambaniye bakantega kugeza aho bankubita umwuka. Si ubujura bwawe? Si wenda waragiye no kwiba, uhura nabo barakwica. Umujura ko ari wowe warutaye ukagenda. Ngende ubujura iwawe. Uri umujura, uri umujura. Kamwe kibi cyo kinyobwa. Kubafata mukanyica, ntabwo nongera, ndabihorera. Murarwanisha ibikenyeri, mbari n'ibikenyeri by'ibitiritiri by'ibigori. Eh? Uraseka iki? Niko bimeze bite? Aho kuyokiza abantu baricanye, ngo bareke bicane, ngo bareke bice, ukanaseka. Namvire mu rugo nyine. Mwiteje abaturanyi bose bahuriye kubera mwebwe. Ntabwo ari ubwa mbere, n'ubundi uko dushwanye barahurura. Barahurura. Barahurura hejuru. Nyine mwabamenyereje gushwana. Ni buri gihe, ariko cyane cyane uyu mugore ubitera. Noneho aho bigeze, niba n'akagabo kawe gashaka, ugenda ugafate muzane mumama hose. Sohoka. Ntabwo. Sohoka, genda muzanire. Ntabwo nsohoka. Sohoka. Banza ugende umuzane. Sohokera iwanjye. Wakwica umuntu. Mureke ibi bintu, sibyo? Reka dushake umuti. Icaraho cyangwa uhagararaho, sibyo? Ndahagarara ko hari igihe asanga mpagaze Wowe nishaka. umugabo wamuhariye umugabo. Eh, Nawe ni umugabo, nawe ni umugabo uzashaka se? Nawe nshaka uwo mfite ubu ngubu. Uwuhe? Uwo twaba, uwo turimo kubana. Washatse undi? Nta wundi nashatse. Uwo ngo niba aranyanze agashaka undi mugore, ndemera nicare mu nzu yanjye niturize. Ese ntabwo ko si wowe wabahunze, ari uwakwirukanye cyangwa barakwirukanye? Nibo banyirukanye. Wabana n'uyu mugore ukubaka cyangwa Reka nkubwire. ukwigendera. Ko abagore rimwe na rimwe namwe wenda ntabwo ari bose, ariko se nimba ubanye n'umugabo, ubonye akuzaniyeho undi mugore, wowe nta kintu uhita wibwiramo? Uracyibwira, ariko ukabura uko ubigenza. Noneho urangije nawe uramubwira ati: "Mugabo mwiza, muzane." Nzi ko nzi ngo ni umuntu turi bubane mu gikari kimwe, ko twari dufite inzu, nkamwemera vayo tujye mu nzu nta kibazo. Nzi ko azampinduka gutya. None araguhinda. None arampindutse, ngira nawe umuhunga ansanga n'iwanjye. Ntabwo biguma kuneza abantu Ese magahinda. Wowe wajya ukubaka urugo rwawe, ko n'ubundi wasenye urw'abandi, ukamureka akaguma muri ubu buhegeni, niba ari n'ubuhegeni ndi kumubona. Nashaka aba ari ubuhegeni, ariko nampa amahoro, areke kuneza abajura nk'uko n'ubundi yayampaye, agume mu buzima bwe. Nanjye nananira nzabyimenyera. Nitugumana ubwo niko Imana izaba yarabishatse, ariko namabarire amagahinda. Ndetse umugabo wawe ari hehe? Umugabo wanjye yagiye mu kazi. Akora iki se uriya mugabo? Aracuruza. Cyane bandi barara ba Ntago tumena amazu, twebwe turacuruza. Muracuruza? Yego. None rero icyo wifuzaga ni uko abihagarika? Cyane, akama agahenge. Hanyuma se yabikwemereye, ko nsanze mutongana? Ubwo we yakubwiye ko We yarashatse kunzamukana isukari, kandi njyewe mfite umutangabuhamya yabibwiye w'inshuti ye baturanye. Noneho ko abihakana, karamo ni amafoto ufite? Ubwo ngubwo bizasaba yuko tujya kuwuzana uwo mutangabuhamya, kuko hari n'akavidewo yamufashe. Bivuga se? Abimuganiriza. Yaramurikodinze? Mm. Kada si mbona ukiri muto, nimushe narabikubajije, warabuze undi mugabo kugira ngo ujye kurwanira umugabo? Se ko mukunda? Izana amatiku angana gutya, ujye naho umuserera murwana. Ndamukunda, buriya hari icyo namukurikiye abandi Izo nkovu ni badafite. iziki? Ni iz'uriya mugore. We kuba ari umwishe mada. Ahubwo ndamwica. Hari Cameraman, n'abajura yari agiye urazikura neza. kumeza. Ahubwo ndamwica. Hari n'abajura. Nansohokere no mu nzu. Sohokera mu gikari, sohokera mu gikari. Sha, ndabihorera pe, ndabihorera rwose, urumva ndabihorera kuko ngenda bakiza muri utangiye gukurana amabere, ubu utangiye gukurana amabere, Sohokera mu gikari. Ndabihorera. Sohokera mu gikari. Uyu mugore mwamwibura mu gikari. Ese watashye ukava mu nzu y'abandi? Naho. Wamvira mu gikari. Watashye kwe? Mvira mu Nabanza gikari. byemere ko atazongera kuneza abantu. None se niko mwakemuye ibi bibazo mufite? Nabanza byemere. Mumbaza ikintu anshakira mu gikari. Sohokera mu gikari. Ntaho mva, banza wemere ko utazongera kuneza abajura n'ingegera byose. Sohokera mu gikari. Ntaho mva. Ni ubujura bwawe n'uburaya buri kumwe. Nta bujura, ahubwo umujura ni wowe, ni wowe usigaye ukorana n'abajura. Hejuru y'uburaya bwawe. Ahubwo biraje Ubundi bizakugaruka. nabwirwa n'iki ko iyo nda ari iy'uwo mugabo? Itaba umugabo N'uburaya wanjye bwawe. se. Urabona ntambaye Buri munsi igitenge? Ibiraya nibyo nshaka kukwica. We, ntabwo ese umugabo wanyu nawe Urabona nambaye igitenge. Umugabo warabizi ko waje gutongana? Aba yamuciye wenda kaje kanasinze. Jya mu nzu yawe ukinga. Reka nigire mu nzu. Ese ubu mwebwe Usange iwanjye noneho mwereke. Kutinjira se? Ubu ni ngombwa ngo muterane amagambo, intebe muhirike. Ese wageze hano Usange usanga iwanjye noneho mwereke. hano hamaze umwanya? Ahamaze umwanya. Yaje ansanga nicariye hano ku ntebe, aranje arambwira ngo he, ngo wa mugore we, ngo uburozi bwawe, ngo kunkubitisha ngo indangi ikavamo, kandi simbizi niba arafite ni Ukuntu ibintu mwabisangije kandi niwe byose intebe wabiteye. mwajugunye, ibintu byahiye. Niwe ubu si intebe si Reba ukuntu Narayikwasa. Reba iriya ntebe ukuntu wayigize. Sinayikwasa. Nyine reba ukuntu wagize iriya ntebe y'abantu. Namaze. Urayigura se? Namaze. Eh, Ni iby'umutungo w'umugabo wanjye. Urasiga umugurira Ni umutungo w'umugabo wanjye. Sohokera Ni iwanjye. umutungo w'umugabo wanjye. Nawe musohokera iwanjye. Nahumva. Sohokera iwanjye. Nahumva. Sohokera iwanjye, hakuze ngo intebe ntayitinya. Sohokera iwanjye, sohokera mu nzu. Se mwarekuranye koko? Njye nanga kubona abamama barwana pe, ni ukuri nanga kubona abamama. Umubwira asohoke rero, umubwira We asohoke. uretse wowe ko tuvuganye ko ugiye mu nzu, ugarutse ute? Nuko arimo kunuka nuko. Aragutuka se? Aragutuka wowe uri mu biki wamwe? Asa. Nyine wowe mweka kuri mukuru. Mweka kuri mukuru, ndetse aravuga nawe uvuge, urabona byarangira gute? Narabyihanganiye kugeza n'aho muhunga, njya mu nzu yanjye, naharanga akahansanga. Ubu se nzakora iki? Urumva ko ari wowe rero nyirabayazana. Nyirabayazana niwe unteza abajura. Nyine taha. Bakanega. Eh? Nyirabayazana niwe uneza abajura, bakanega, bakankubita kugeza n'aho mbura ubuzima bw'umwana wanjye. Ese yari afite igihe kingana ute? Yari ifite nk'amezi 7. Amezi 7 ivamo? Ivamo. Nari maze igihe ndi kwa muganga. Ubwo se saba ari umwana? Oya, barankubise kugeza n'aho apfiramo. Nyine iyo nda y'amezi 7 naba yabaye umwana? Aba yabaye umwana. Uko ngenza umuntu wavukiye 7. Niba barankubise bakamunereramo yapfuye. Ahubwo usenga Imana kuba byibura wowe ukiriho. Eh, Kuko kubera abenshi Imana, atari kubera iranda. Oya, simbabwiye ngo murwane, sibyo? Watashye uno ngo werekeze basi. Oya, taha, taha. Watashye. Oya. Fasha nkwereke ndaguki. Ntago unyura. Watashye. Ntago unyura. Ese urashaka iki? Ndashaka yuko abanza kwemera ko atazongera. Aza arabikwemera atarabikoze, niba atarabikoze. Yarabikoze. Ese uramushinze ibintu byose? Njyewe yarabikoze, ndabizi neza ko yabikoze. Madamu, jya mu nzu, Ntabwo tugende. ngiye. Tugende. Mubanza umujyane mu nzu. Ndi kuguhunza kandi ibi byose Wimunze. uri kubishyira mu bibazo. Wimunze. Dutahe. Wimunze. Tugende uno, dutahe. Wimunze. Uno tugende. Ntaho ngiye. Ako mukareka nkicira aho ngaho mu gikari Ariko wanjye. urakicura ubu. Ndagukubita kandi. Nanjye ndagukubita sha. Uno tugende utahe. Oya. Munyumvire, Uno ndagukubita. tugende. Sohokera Nyura hano. Sohokera mu gikari. Ese nawe reka agende. Nasa. Nyine reka agende nyine. Nasa. Nyine reka agende. Nasa. Se waretse akagenda? Nasa. Kandi nawe ni woroshye. Niba agiye ni amahoro. Nawe ni woroshye. Ntazongeye kungarukira no mu gikari wanjye. Ibintu birangire mu mahoro. Umujinya wonyine. Ukiza inkoni. Ariko umuntu akwita umurozi ukihangana kugera nawe muhunga ngo ngende. Neza akwita umurozi. Anyita umurozi kandi simbizi, nabaho si. Uramurogiye se? Ndabizi se? Ntabwo mbizi. Ngewe nagiye kuba nambona mpingutseho mu gikari nicariye. Mbwira ibyo umbwira. Haraza, amaze kuhansanga arambwira ati: "Wa murozi we, kwanegesheje abantu bakanyica, bakankuta, akankuramo indati, ni ukubera iki?" Ntabwo njye ibyo ntabwo mbizi. Niko kusanga rero turafata. Ndabona hano wagira ni inka zaharwane cyangwa amatungo. Reba intebe. Niwe waje iziko, byose abisenyagura. ahantu hose mwasandagaje, wagira ni imbwa zaharwane cyangwa amatungo. Ubona Ni abantu nitwe twarwaniye. Ibyo byangirika. None se ko yaje amfata mu gikari nari kubigenza gute? Uri kumuhungura gura, njye nabonye ari umwana mu Namuze njya mu nzu, dore no mu nzu, dore ukuntu urugi rwabaye do hejuru yiwe rutera umugeni, ansanga no mu nzu, nanjye rero ndasohoka turafatana. Ese witeguye gushaka undi mugabo cyangwa ugiye kurera abana utuze? Njyewe nta wundi mugabo nzashaka, nzagumana abana banjye bonyine. Yego. Okay, bakunzi ba Nowa 250 rero, ibyo mwomeje kubona byo ni ibindi bindi. Njye ndi kugira mpura n'ibibazo mu ngo byinshi, mu ngo umenya harimo ibibazo byinshi. Iyi summer rwose, iyi summer mva muyitondere, kuko nimutayitondera abantu muramarana. Murapfa abagabo, murapfa amafaranga, murapfa ngo abagabo banyu bagenda bakarongorana bishyure, mbese mva tugende. Niko jye kinga mu kanya yashobora no kugaruka. Mu kanya ashobora no kugaruka rwose, ugasanga bibaye ibibazo. Sibyo? Kanyindi wanjye. Kinga uyu ugume mwawo, wirinde guhura nawe. Bakunzi bacu rero, namwe muba mubona ko biba ari danger, biba bikomeye cyane, ariko nanone ni uko nyine, ariko mwirinde, ntabwo ari byiza ko n'abantu b'abamama babyaye bagize gute, baterana amagambo, bapfa ngo umwe ashinze undi uburozi, ashinze undi ngo ngaramugambanira. Wapi kabisa. Aho tugeze tubane neza. Reka rero tuze tubonane mu biganiro bitaha, mu nkuru zitaha. Ibindi nuko bigenze. Bye.